Ariko chérie, reka nkubaze, ni ikihe kibazo gituma uhorana umushiha? Nta munsi n'umwe ushobora kunyishimira koko? Buri munsi, buri munsi, buri munsi. Bwira ikibazo ufite nyikosore. Ni ikibazo ki? Ni irihe kosa nkora? Mbwira amakosa yanjye nyakosore, nta kibazo. Mayese abandi babagurira amamodoka, eh? Nawe uri kumbaza impamvu ngo ntishimye? Ubwo si impamvu yo kwishima muri uru rugo ni iyihe? Mbwira, impamvu yo kunezerwa ni iyihe? Eh? Ni iyihe? Mbabara uyimbwire. Kwirirwa nicaye muri uru rugo nakabaye mfite imodoka nk'abandi bagore, eh? Nanjye nkavuga ko nashatse. Icyo kibazo ufite? Icyo nicyo kibazo gituma ugira umushiha? Ako kuko ujya uvuga ibintu by'umushiha, njye ngira umushiha? Nta mushiha mfite. None se chérie, urabizi ko ino nzu twayubatse mu nguzanyo ya banki, kandi ndacyishyura ideni. Reka ideni ndangize kuryishyura, imodoka nzayigura maze amahoro ahinde. Amadeni. Hey, ako urareba ugasanga muri uru Rwanda rwose ari wowe ufashe kredi muri banki. Mbabura umbwize, ni wowe banki yahaye inguzanyo gusa? Eh? Ubu inshuti zawe ebyiri zose uzi ufite ntabwo zafashe kredi. Abagore babo bose ntabwo bagenda mu modoka. Ntabwo bagenda mu modoka. Hari umuntu n'umwe ugendana n'igitsi n'amamoto bagenda bumva imiyaga. Eh? Ariko nyine wareka ideni namara kuryishyura imodoka nkayigura. Sibyo? Ikibazo ni amadeni. Ikibazo ni iryo deni uhora uvuga. Abandi barafata umwanya bakajya kuruhukira Dubai, bakageza Zanzibar, bakajya kurya ubuzima. Naho njye nirirwa nicira isazi muri iyi nzu. Eh? Ngo amadeni, ideni si ubwo tuzamarana imyaka y'ubuzima bwose amadeni, amadeni. Eh? Wakabaye wararirangije. Nimba amafaranga ukorera nta uyazana muri uru rugo, wakabaye wararirangije. Ahubwo uvuga ko hari ibindi ujyamo, hari ibindi ukora. Ibiki se? Ibiki njyamo? Ibiki njyamo chérie? Amafaranga ajya he? Ko nta modoka wanguriye? Telefone na urabizi. Wayinguriye ukimpropose, wakabaye warakoze top up. Abandi ntibageze kuri 16, ubu se ndi kuri kangahe? Ariko urabizi ko twashakaga kubanza kurangiza kwishyura ideni, byarangira tukabona gukora ibindi. Nakubwiye ngo amafaranga uhembwa ubaye yose uyazana muri uru rugo, ukayazana tukayakoresha, nakabaye ngendera muri VW. None se nyashyira he? Hari urundi rugo ngira nyajyanamo? Nawe ibyo bintu bitekerezeho. Ahubwo nicyo kibazo nsigaranye. Nicyo nsigaranye ahantu yajyana, niba utararangiza ideni ngo ushobore kunshimisha nk'umugore, nanjye nezerwe nk'umugore washatse. None se mfate inguzanyo muri banki nkugurire imodoka amahoro ahinde? Urafata ideni ufite irindi? Ese No, uragira no, ngo bigende okay, bite? reka noroshye ibintu. Uri kubona bari abashuti banjye bose? Si urungano? Bose birirwa bankina ku mubyimba, bantumuriraho ivumbi. Bose banseka ngo narashatse, narashatse, narashatse. Nashatse iki? Barabizi buriya. Ako nawe igihe cyiza cyawe kizagera. Erega haracyari kare. Okay. Byose Reka nkubwize birashoboka. noneho ni ukuri, noneho dusase inzobe, sibyo? Ntago nzigera mbyara umwana muri ubu butindi, muri ubu bukene. Ntago nzigera mbyara umwana utaziga muri Cambridge, ibyo bimenye. Mu gihe ntarabona ibyo byose, sinzigera mbyara. Njye nahereye. Tagera vuba. Vuba twatinze, ngewe nasoje. Mama nawe arasoje araje. Ese Tona ko wicaye? Jya kwitegura nawe tujyane. Tujyana he? Tujyane aho tugiye. Arabyemera arata, agenda witegure tujyane. Tujyana he ariko? Turajyana yewe. Ese we, igihe mwahere ntimurasoza we? Mana yanjye, siko twakererewe. Twasoje. Sha mugire vuba tugeze aho tugiye, nimuhaze amatelefone yose mwayazanye. Twabizanye rata ma. Batumije batayo z'abakobwa aha ngaha, turacyagiye se aho? Ko batayo? Batayo zihe se kandi? Ngo batona. Batona se bangahe? Ngo bande? Tona wenyine. Ninde se utumijeho Tona? Ninjye umubwiye ngo Ni wowe tujyane. ugiye kutujyana? Buri kimwe cyose niwe ugiye Si kugikora? mama wacu se ugiye kutujyana? Ninde wakubwiye ko Nese Tona Masuri Tona! wa Tona. Tona, vayo hano, gira vuba, ko ndeba washyushye cyane, ugiye kujyayo? Gatese arambwira nambare tujyane. Wowe nande? Kuva ryari tujyana njye nawe? Mujyana he? Ni wowe ugiye kwishyura buri kimwe cyose ku buryo uri bujyane na Tona? Nese suri aunty we? Kuba ndi aunty wese bivuze yuko tugiye kujyana? Akoma ubundi upfa iki na Tona ngo mbimenye? Njye nta kintu mpfa na Tona. Hari icyo mpfa nawe? Ntacyo. Hari isambu natikanyije nawe? Nawe. None hari isambu yawe nigeze ntwara? Nawe. None munyure hano tugende, gira vuba muze tugende. Abo tutari kumwe ntituri kumwe nyine, muze tugende, mufate ibikapu tugende. Nese Gira vuba, Tona gira ntabwo vuba. mujyanamo? Ntaho njyana nawe. Ma niba Tona atagenda Gira vuba. nanjye ntaho Ese njya. ufite ikihe kibazo? Wiki? Cyo we wandetse, niba Ufite Tona ikihe kibazo? tutajyana ntaho njya nanjye. Nyura hano muze tugende, vayo hano. Ma ntaho njya, niba Tona atagenda ntaho njya. Vayo tugende. Ma ntaho ngenda. Sha byihore ningwe nawe wa muntu we. Kera rwose reka bambwiye maze no kwiba ntabirenze, si nibyo birirwa bavuga ngo urugo rwiza, ngo kurongorwa, reka reka. Umva buretse gato, ndaza kuza kukubwira, ariko yemeze nk'aho ndi muri gereza, ntabyo nirukiye pe. Reka nze menya aje. Mfite chérie. Ese iyo nguhamagaye ntunyitabe, uzi ibintu ugiye kukubwira? Urabyerekwa mu mutima wawe ukumva ibintu nari ngiye kukubwira. Ndi imbere y'abapolisi bébé. Ndi imbere y'abapolisi. Wambwira iki se? Ko umbwira ntabwo ndatwara imodoka reka. Uriwe neza se? Hmm? Niciye kuri supermarket nibuka ko bambwiye ko twashize, niyo mpamvu nari ntuzanye. Abandi barabagurira amamodoka, wowe uri kwirirwa ubungana enveloppe, uri kwirirwa ubungana enveloppe. Wakoze ubugira ngo nkore iki koko? Ako Niba nciye kuri supermarket nkakurebera utuntu tutari aha nkatuzana, gusa nkoze neza. Ibimbyimbya nyine, ukanzanira ibimbyibushya. Si ibyo se nyine, nicare Kubyibushya se wariye mu rugero? Iwacu nta migati yabagayo, ntayo. Ngizo za mayonnaise n'ibiki nyine. Ni ahangaha ubugabo bugarukira nyine bwawe, ni ahangaha mu migati. Ubu ntushobora no kungurira imodoka, just nyine ni imigati Ako se n'amabebe. ikintu cy'imodoka ntabwo twakiganiriyeho koko? Nakubwiye ko mfite None ideni si rya banki imodoka ritararangira. Ariko iryo deni, imodoka iri hehe se noneho? Umva nkubwire, ndambiwe utumoto twa hato na hato, ndambiwe ikintu cyitwa niba ari twegerane, birirwa bansurira, birirwa bagira gute. Njye nutangura imodoka ntabwo birimo, ndashaka imodoka pe. Nese uragira ngo ngende mfate banki rambere? Hasi ntabwo wumva, njye ndashaka imodoka. Ibyo bintu buri munsi amadeni, amadeni. Ubundi abagabo bose bagira amadeni. Wajya uganira n'inshuti zawe kuzigira. Ariko si inshuti, umuryango ko ari uwacu cyane. Imbere njye mba nahereye, narakubwiye. Ndi kubyumva, yego. Hari ikibazo se? Nta kibazo, nazabikora nitonze. Umva, uretse gatoya ndaje bavugishe ntukupe. Ese tona ko utashye kare byagenze bite? Baranyirukana. Kwirukanye? Nta kibazo. Sha ni ukuri mwakoze, nabonye mwishyuye. Iyi mesaje nayibonye. Ariko rero ikintu nashaka nyine kukubwira, mumbabarire muzajye mukora isuku ihagije pe. Uziko ejo bundi naje aho ngaho nkasanga hari umwanda uteye ubwoba. Ni ukugerageza. Sha muzajya mufata iyo nzu neza, ni iya musaza wanjye. Nta kibazo. Sawa, murakoze. Ntabwo ushobora kunyumva ibyo nkubwira, ntabwo ubyumva. Twiyamye ariko. Ntaho uri bujye, ntaho uri bujye ariko. Hagarara tubanze tuvugane. Zuba n'ibiki nawe? Umva nkubaze. Ese ubundi usigaye uza kuryama cyangwa usigaye uza kubyuka? Usigaye wiharaje gutaha ijoro. Wajya usanga izo nshoreke zawe n'izo ndaya zawe birirwa bakwandikira ama message ngo muba mwagiranye ibihe byiza. Ariko ndamaze ubundi ibyo ngibyo birakureba. Ibyo ngibyo bikureba iki? Bitandeba. Cyangwa utekereza ko ari umugore wenyine Imana yaremye munsi y'ijuru. Kugira isoni. Umva rero nkubwire. Naho wakomeza ugakora ibyo byose, nzakomeza nkwihanganire kugeza igihe uzahindukira ukabona ko wibeshye. Wibeshye. Bakayite. Mva rero gukoreragaho. Si nkigukunda, si nkigushaka, nta kintu ubwenge yumve babona umeze nk'ibindi bishimwe byose. Ibintu byo wibwira wishyizemo, njye simukunda, mbona uri kibi, sinzi n'ikintu cyanteye kuvuga ko ngukunda. Nishyuza n'iminsi ya mbere nagutekerejemo, nkakubwira ko ngukunda, mbona ko waranangoza. Kayite, singukunda, nta kintu kimwe kuri wowe mbona cyanezeza umutima wanjye ku buryo nakuba nkwizirikaho. Kandi bikomeza wiyahure.